Uyu munsi turi ku itariki ya 4 Ugushyingo, turahimbaza abatagatifu Karoli Borromeo na Modeste. Tugiye kugaruka ku mateka ya Mutagatifu Karoli Borromeo kuva mu mwaka w'1538 kugeza mu 1584. Yari Arkiyepiskopi wa Milano, akaba n'umukaridinali. Karoli yavukiye mu Butaliyani tariki ya 2 Ukwakira 1538. Nyina ari mushiki wa Papa Piyo wa kane. Yavukiye mu muryango ukize cyane kandi ukomeye. Kuva akiri muto yagaragaje urukundo rukomeye afitiye Imana, akaba ndetse ari n'umwana ushiritse ubute kandi ukunda kwiga. Ibyo byatumye n'ababyeyi be bahitamo kumushyira mu mashuri yayoborwaga n'abihaye Imana, bagira ngo ahanini bazamufashe kugera ku cyifuzo cye cyo kuzaba umusaserodoti. Ageze ku myaka 22, Papa Piyo wa kane wari nyirarume yashimye ubwitonzi n'ubuhanga amubonaho, amuha imirimo ikomeye i Roma. Ntibyatinda ndetse ahabwa ubwepiskopi, nyuma banamugira umukardinali ataragira imyaka 23. Amaze kugirwa umwepiskopi wa Milano, yasanze iyo diyoseze ifite akaduruvayo mu nzego zinyuranye, haba mu basaserodoti, abandi bihaye Imana ndetse no mu mbaga y'abakristu. Ibyo byose yagomba kubishyira ku murongo no kubivugurura, agakoresha ubushishozi n'ubumenyi nk'ubw'abakambwe kandi akiri muto cyane. Nuko atangira kuyobora neza byose, ariko mbere na mbere atanga urugero rwiza muri byose. Yatangiye kubaho yibabaza kandi yihana nk'uko abihaye Imana baba bonyine babagaho. Byageze ubwo ajya afata ifunguro ry'umugati n'amazi rimwe mu munsi, bigeza n'aho Papa ajya gufata icyemezo cyo kumutegeka ngo ajye yibabaza mu rugero. Yagurishije intebe ze n'ameza n'ibindi yari afite byamwinjirizaga umutungo, amafaranga avuyemo ayubakisha amaseminari, ibitaro n'amashuri, ayandi yafashisha abatindi nyakujya. Abakozi ba diyosezi yabahaye amategeko ntakuka agenga umurimo, kandi amasaha y'isengesho yari ahamye, kandi nta n'umwe wasibaga akazi nta ruhushya. Yategetse abapadiri be kugira imyitwarire ihamye kandi akabikurikirana, ku buryo aho ari hose bitwaraga neza by'intangarugero. Bavamo umukaridinali n'abandi bepiskopi barenga 20. Yagize uruhare rukomeye mu nama nkuru ya Kiliziya yabereye i Trente mu Butaliyani. Iyo nama yaje ari igisubizo cyo kwivumbura kw'Abaporoso, inavugurura Kiliziya. Umunsi umwe rero yari ayoboye isengesho mu cyumba cy'isengesho, nuko umwanzi we aramurasa, Imana ikinga akaboko, maze isasu rifata uruhu gusa, maze nawe ntiyakangarana akomeza isengesho. Igihe i Milano hateye indwara y'icyorezo yatsembaga imbaga, yarengeye abarwayi n'abakene benshi, kugeza n'ubwo yemeye kugurisha igitanda cye ngo abone uko agoboka abari mu kaga. Yahisemo no gusabiriza ku nzira kugira ngo abarwaneho. Yaribabazaga icyo gihe, akagendesha ibirenge aziritse umugozi mu ijosi, afite umusaraba mu ntoki, agira ngo yurure Imana icyorezo gihagarare. Karoli Borromeo yitabye Imana akiri muto, afite imyaka 46. Gusa abakristo baramuririye bikomeye, ndetse ntibashidikanya kwemeza ko yari intumwa Imana yari yaboherereje. Niwe wamamaje hose amashuri n'amaseminari arerwamo bitegura kuzaba abasaserodoti. Tumwizihiza ku itariki ya 4 Ugushyingo. Mutagatifu Karoli Borromeo, udusabire.